Yes, mbasuza rero mbifuriza kugira ibihe byose cyo twakunze mukomeza kubana natwe ku Ibara TV mukomeza gukurikira amakuru yacu. Reka mbabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Igitondo cyiza rero cyo twakunze ni igitondo cyo ku itariki 29 ukwezi no kwa 7 umwaka wa 2024. Nibigaragara ko itariki cyangwa se ukwezi kwa 7 kwarangiye ni ibintu bikugaragara cyane rwose. Ani bintu kugaragara ni kuwa mbere y'iminsi 7 kuwa mbere anaho mpera mbifurize kugira uwa mbere mwiza. Hanyuma ni kuwa mbere w'icyumweru dutangiye, ni icyumweru dutangiye n'ubundi kirimo ibintu bikomeye cyane, ibintu bitandukanye, ibintu birimo imirwano, ibintu birimo kutumvikana, ibintu birimo disagreement nyinshi cyane. Ariko mbabwira ngo mwihangane, niko bigenda mwisi, ariko nabwira ngo ibyinshi bigenda biba, ariko byose bidusigira amasomo atandukanye. Hanyuma rero ndabasuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda bifurije kugira igitondo cyiza, abari mu gihugu cya Congo bifurije kugira igitondo cyiza, by'umwihariko mu Rwanda abantu bari mu ntara enye zigize igihugu cy'u Rwanda, bari nko mu majyepfo, amajyaruguru, se z'uburengerazuba. Reka mbifurize ngo mwese mujye igitondo cyiza cyane. Bari mu mujyi wa Kigali kandi mbifurize kugira igitondo cyiza, tuve mu gihugu cy'u Rwanda tukigeza nko mu gihugu cy'abaturanye nko mu Burundi, reka mbifurize kugira igitondo cyiza. Mu gihugu cya Tanzania namwe reka mbifurize kugira igitondo cyiza, abantu bari mu gihugu cya Kenya namwe kandi reka mbifurize kugira igitondo cyiza. Mu gihugu cya Congo mwebwe rwose ndabizi ko mfite inshuti nyinshi, mfite abantu mubarizwa muri za Kanyabayonga, abantu mubarizwa mu Masisi, abantu mubarizwa muri Kivu zombi. Reka mwese mbabwire ngo igitondo cyiza. Abantu mubarizwa muri za hehe za Goma, reka mbabwire ngo igitondo cyiza. Abantu muherereye muri Kinshasa hose, reka mbabwire ngo igitondo cyiza cyane. Abantu by'umwihariko bari mu mijyi mikuru y'ibihugu bitandukanye, reka mbabwire ngo igitondo cyiza cyane rwose. No kuri ndabifuriza kugira igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, igitondo kirimo kugirwa neza n'Imana, Imana ibiyereke kuri uyu munsi. Hanyuma nanone kandi abantu muherereye mu bice bitandukanye bya Congo, abantu by'umwihariko muri kugirwaho ingaruka n'intambara iri kubera mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo, reka mbabwire ngo mukomeze kwihangana nyine mwisi ibaho. Uyu munsi uraseka, ejo ukarira, nanone kandi ugasanga umunsi urarize, ejo urongereze, just bibaho. Reka mbabwire ko bibaho, ariho mpere mbabwira ngo mukomeze kwihangana. Turabizi neza ko iyi ntambara murimo izarangira. Hari umwe wigi twigeze kuganira mu Kongomani na bwati twebwe igihugu cyacu uko cyamye kimeze, uko cyamye kimeze, ati twamye turi igihugu cy'amata n'ubuki, igihugu kiryoshye, igihugu gitemba amata n'ubuki rwose, ati tugenderana n'ibihugu by'ibituranye rwose. Ati rero niyo mpamvu duhora twicaye twifuza ngo everyday, buri munsi twifuza kugira amahoro ndetse n'umutekano ngayo nguko. Niyo mpamvu rero tubasengera buri munsi tuvuga ngo mwihangane, mukomeze kugirwa n'izo ngaruka. Ariko none kandi dushingiye ku bikorwa n'ubuyobozi bwa Congo, dushingiye n'imbaraga kisekedere kugenda abishyiramo, turabizi neza ko iyi ntambara izarangira kandi ikarangira M23 yirukanwe. Nanone kandi tunashimira n'abaturage ba Congo bamwe muri mwe bakomeje kujya muri iyi ntambara, bavuga bati reka tugende duca kurenganzira bwacu mu gihugu cya Congo, tugende turwanye M23, tuyirwanye ku buryo nyine iyi ntambara yarangira dutsinze. Hanyuma rero namwe reka mbabwire ngo courage, courage rwose muri mu bintu mu buryo bwiza cyane. Nanone kandi reka mbwire igitondo cyiza abantu bari muri South Africa, ariko South Africa namwe tubabwira ngo twaba bashyize mu bihugu uyu munsi tugaya, tubashyira mu gatebo kamwe kimwe na Uganda ndetse na Kenya. Kubera iki muri mu bantu uyu munsi mu gihugu cya Congo twashingira ko tuvuga ngo muhari, dushobora kuvuga ngo intambara hari ikizere cyo kuzagabanuka cyangwa se muri kugira uruhare kugira ngo intambara igabanuke. Ariko uyu munsi niba South Africa ivuga ngo SANDF cyangwa se ingabo za South Africa mu gihugu cya Congo nizive, nta kintu ziri kumara cyangwa se nta kintu ziri gutanga, cyangwa se twakumva amakuru agenda atangazwa ugasanga ikintu kiri kuvugane na amakuru atari meza ku ngabo z'igihugu cya South Africa, ibyo ni ibintu byumvikana ukumva si ibintu byiza ku ngabo zari zikuri kuba ziri mu butumwa bw'amahoro mu gihugu cya Congo. Ngo kimwe na Uganda nyine urumva ko Uganda yagize mu gihugu cya Congo itangira gukora ibyayo, itangira kujya mu bintu bidafite roho mutagatifu. Ariko mbabwira ngo just bibaho, biranashoboka, ariko namwe wendeka twizere ko bizahinduka. Kubera ko uyu munsi nawe ntumye inkuru ivuga ko hari ingabo za South Africa n'ubundi ziri muri Congo, bivugwa yo Congo zahava zimaze kwirukana M23, kiretse niba wenda imico yavugwaga kuri izi ngabo za SANDF wenda zaragabanutse imico yo kugira neza n'aba baturage, imico yo gufata ibyo byose byaragabanutse. Hanyuma Uganda nayo ubwo wenda ibyayo ntabwo twabivugaho cyane. Uganda ejo ndiherutse ku supporting ivuga ngo M23 ngo nijye mu biganiro na FRDC. Ibyo ngibyo byabaye
nibyo byabaye imbarutso mbi cyane, imbarutso yo kuba Kisekedi atangira kuvuga ngo ubundi i Uganda ni bantu ki, Uganda ni bantu ki, kwereka iyo ushatse kuvuga ngo urashaka guhuza Kisekedi na M23 aho ngaho tayo rwakije nicyo Uganda yazize. Uganda yaragiye bijya mu bihugu bitandukanye mwe na bimwe iragenda itangaza mukuru ngo Kisekedi beta ntagendagane na M23. Muri make Kisekedi ntagenda aho n'umwanzi baciringe bagira ibyo baganira. Icyo rero ni ikibazo cyabaye kuri Kisekedi, aravuga ngo umuntu ushaka kumuza na Kisekedi Romunsha kumuzana M23 n'umwanzi wanjye. Hanyuma rero kitondo turi kwibaza ngo byasabite mwakumva muhagaze bite cyangwa se mwumva beti cyabageze ari iki kuba Perezida Paul Kagame yaganira na Perezida w'igihugu cya Kongo. Icyo ni kibazo cy'umunsi, ni cyo kibazo nkizanye mbere y'amakuru yose kugira ngo abuze kwira tumaze kumenya ngo niki kigendeye cyangwa se niki kiza kuri ibi bintu. Murareba muri mu minsi ishize hagiye hasohoka muri report atandukanye, ama report ya y'umuryango wa Runi agenda asohoka avuga ngo Perezida wa Kongo naganire na M23 naganire na Perezida w'u Rwanda naganire. Hanyuma nge ndavuga ngo reka nanyize iki kibazo nkibabaze nk'abantu mukurikira amakuru yo kuri Bara TV. Ubundi kuganira kwa Perezida wa Kongo na Perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame murabona byatanga iki? Ese tuvuge ko Kisekedi uyu mwanzuro yafashe kuvuga ngo ntazaganira n'u Rwanda niho mwumva igisubizo, cyangwa se avuge ngo u Rwanda ni rumenye ibyarwo hanyuma na Kisekedi azamenye ibye? Urumva namara kwanzura ko atazabona Perezida w'u Rwanda wazavuga ngo beta uburyo bwo kurangiza intambara nta bundi no kuba yarwanya M23 paka ayishyize hasi, cyangwa se mukavuga ngo naganira na Perezida w'u Rwanda murumva igisubizo kizaboneka? Muraza kumbwira muri section ya committee hari abantu benshi nagengana nabo bavuga ngo n'uwari kuganira na Perezida w'u Rwanda nta kintu baraza gutanga, abandi bavuga ngo kuganira na Perezida w'u Rwanda niho inzira yo kurangira kwa 23 iri. Mwebwe murabyumva gute kuba Perezida w'u Rwanda yaganira na Perezida wa Kongo? Gusa ikibazo gihari uyu munsi nuko uruhande rumwe rwemera kuganira urundi ruhande ntubyemere. Uruhande rwa Kongo kongera bavuga ngo twebwe ntago tuzigiye tugana. Murabyibuka mu message ze Perezida wa Kongo abwira Perezida w'u Rwanda ati Perezida w'u Rwanda abwira Perezida ko mubwira ati tuzaganire byibura dukoresha uburyo bwa diplomasi mu kugira intambara ibe yagara. Kisekedi yashubize mu buryo abantu benshi bamwe barabikunze abandi ntibabikunda, bavuga ngo twebwe tuzahura mu ijuru ngo mu gihe tukiri mu isi ntago tuzigiye duhura. Nubwo muri magambo make Kisekedi ntabwo azigera aganira na Perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, ndetse rimwe na rimwe banaganira ku kibazo cya M23. Nubwo Kisekedi impamvu atagemera nta yindi, we yamaze kuba yakonfaminga, yaravuze ati yamaze kuba yabyemeza avuga ngo nta M23 ibaho. Rekarika atahubwo habaho ati habaho ubuyobozi bw'u Rwanda. Noneho niba umuntu yamaze kwanzura ko nta M23 ibaho, ndetse kandi akanavuga ngo ahubwo M23 ni RDF n'ubuyobozi bw'u Rwanda, nicyumvikana ko nta bintu by'ibiganiro wamuze. Gusa gato ntabwo nabara kukubwira ko ubuyobozi bamwe mu bayobozi ba RDF barimo bafatiwe ibihano na Runi kugufasha M23. Sinzi niba ikingiki twakigendaho tuvuga ko ingabo z'u Rwanda zitera inkunga M23, ibyo ntago ndabimenya neza niba aribyo twagenderaho. Gusa kugeza uyu munsi bamwe mu bayobozi ba M23 n'abayobozi ba RDF bose bafatiwe ibihano uyu munsi. I can confirm, nshobora kwemeza ko uyu munsi nta ngabo z'u Rwanda ziri mu gihugu cya Kongo. Kubera iki? Niba Runi yo ijya kuvuga igakora raporo ikavuga ngo uyu munsi mu bantu sorry na Amerika iherutse gufata ibihano, ndavuga ngo nkatwe abantu dufata ibihano abayobozi b'ingabo za M23, ndetse kandi tunafata ibihano umwe mu basirikare b'u Rwanda. Kubera iki ivuga ibasiporatinga itandukanye kuvuga ngo twafatiye aba M23 ariko n'ab'u Rwanda barimo? Kubera iki batandukanye? Nicyumvikana birumvikana ko ntaho bahuriye, ahubwo wenda abantu bagenda babahuza ntago mbizi, wenda hari inkuru nzabona wenda tukabisobanura neza. Ariko ubwo nicyumvikana ko ingabo z'u Rwanda na M23 barese priority cyangwa se baratandukanye. Ubwo dutandukanye abantu bakunda kugitanya kuvuga ngo RDF M23 cyangwa se M23 RDF, ibyo ngibyo wenda ntibyo tutarafatanya umurongo mwiza wa nyawo tuzakunza turebe. Gusa M23 ikintu tuhamanya neza tunumvikanaho ni ukuba ikomeje guteza umutekano muke mu gihugu cya Kongo. M23 niyikomeje kuvuga ngo irashaka gukuraho ubutegetsi bwa Kongo, ariko byaba bisabite kuba Kisekedi yakemera kuganira na Perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Murabona ari bwo buryo bwa diplomasi cyangwa se mwabona uburyo bwiza, cyangwa se mwabona as like ni weakness kuri Perezida w'igihugu cya Kongo Kisekedi? Akomeza ubwo afate mu murongo we arimo afate ubuyobozi bw'u Rwanda nk'aho busapotinga M23
hanyuma agenda barwanya bose nkuko uyu munsi mwamaze kubona ko yaje kurwanya M23 ayirwanyiriza hamwe n'u Rwanda ndetse kanayirwanyiriza hamwe na Uganda uyu munsi hiyongeremo na Kenya abose barwanyiriza hamwe urukumva n'abafite n'abafite mu gatebo kamwe abose abarwanyiriza hamwe kubera iki bashinjwa kuko bafasha M23 ntugire ngo hari ikindi bashinjwa nuko bashinjwa kubafasha M23 se tubyonyine ubwo rero twebwe turakomeza turebe ngo ese none ibingibi biraza kurangira gute ngayo ngo ese kisekedi ne uri mukuri cyangwa president w'u Rwanda niwe uri mukuri hagati aho bose bakomeje kwinangira bavuga ngo nako tuzaganira umwana avuga ati numpa M23 cyangwa se ukemera gukura ingabo za mu gihugu cyanjye tuzaganira undi nawe akavuga ati FDLR kandi mu gihe ikiri mu gihugu cyaho mu gikomeje kugirana imikoranire nta kintu dushobora kuvugana ibyo ngibyo tuzakomeza tubirebeho turebe niba hari uko byagenda yari inkuru ya mu gitondo ya mbere tubanje kuganiraho cyangwa se isasire zindi nkuru ziraza kubanza nkwifuriza gukomeza kugira umunsi mwiza nkubwira ngo subscribe comment like kugira ngo tubukomeze tubonye amakuru ajya mbere dushimira abantu bakomeje kutwandikira cyangwa se abantu bakomeje kuduha ibitekerezo byabo gatanu kuri gatanu batwereka ibitari kugira nandi cyase batubwira inkuru bakeneye namwe reka tubashimire kobera ko muri abantu bagaciro kuri twebwe gatanu kuri gatanu niko cyariki 29 ukwezi nuko karindwi umwaka wa 2024 ni ku ibara TV mukomeje gutega amatwi cyo mbabwira nuko tubakunda kobera ko mugende modereza ibitekerezo mutubwira bitagenda mutubwira inkuru z'umukeneye ariko natwe cyo tubasaba no kuvuga ngo nibuje ku nkuru yacu ugiye kumva yitega amatwi yumve unatanga ibitekerezo bitewe n'ibyo twakubwiye akobera ko ni byinshi tuto twakubwiye cyase tuto dusaba gukubwira gusa hari ubwo twakubwira wende ibyo dashaka ubwo wenda abo ku ruhande rwa inventory warimwe na rimwe harabonja mbona batabishima ariko abo ku ruhande rwa FDLR twifuza ko igiye intambara mu gihugu cyangwa yarangira twifuza ko M23 yakirukanwa reka namwe njye mbabwira ngo congratulations support yanyu njye nyibona abantu bandika muri comments namwe njye mbabona abantu bari za masisi abantu ba diaspora mu Burundi bari muri za Cape Town namwe njye mbabona rwose tugira tubashimira hanyuma rero ndabashimira ukomeze kugira igitondo cyiza hanyuma umunsi wo urakomeje n'umundi gatanu kuri gatanu turakomeza turebe ukuntu biraza kuba byifashe mugire umunsi mwiza ikirenze kuri ibyo kubabwira ngo kwibera TV turabakunda cyane.